Idina Islam ntago ivuga ngo gukubisa urushyi mu musaya ngo uzatege ngundi ngo akubite muhoye. Ahubwo shaka ukuntu nimba utashoboye kuba wamwikiza unahunga umuhunge. Ariko none nkibaza umuntu nk'uwo wambaye amapingu uri gukurikiranwa ku cyaha gikomeye nk'icyo ngicyo cyo kujyana urubyiruko muri mu mitwe y'iterabwoba urumva icyo cyaje bagikomeye. Ese ubwo ubundi iyo bamwishe amakuru bayabona bate? Ubundi bamwishe agapfu urumva dosiye ibirangiye. Ibi bintu ntituzongere kumva ngo hari umuntu wapfuye arashwe ngo atorotse. Ngo arashwe nje nenga umupolisi warashe umuntu akarasa mu cyico wakurikiranwaga. Nje mba numva nanamurasa akaboko. Wenda akabikimuga cy'akaboko ariko ahari biraruta. Kuko turabafite benshi bapfuye. Barashwe, turamufite warashwe azira ngo yajyanaga urubyiruko muri Islamic State. Nanjye kubaha ikaze nshuti bakunze umuvu TV online nize ko ngomba kugira ibihe byiza cyane mu mwese mwamajije kubaha nshuti zakadasohoka mwanamajije kubitwereka mura bitugaragariza mukora subscribe buriya ni uburyo bwiza bwo kugira ngo twereke kudukunda. Iyo rero ukunda umuntu urabimwereka ariko ukagira n'icyumuha buri umuntu uzakubwira ngo aragukunda nta nakabombo kanga hari akugurira ntagaba ari byo rwose ni byiza ko umuntu agukunda akagira n'impano guha. Rero nkuko muri kubibona kuri kamera y'Umuvu TV online dufite umutumirwa tujye kuganira nawe navuga ngo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Hanyuma rero tujye kuganira bivuze ko abantu mudukurikira twebwe nta mipaka tugira abantu bose turabakira tukabaganiriza cyane cyane abantu bafite ibitekerezo twamaje kumva ko bishobora kubagira akamaro inche zose tuzikoramo kugira ngo atazagira umuntu udushinja kumwima umwanya kandi mu by'ukuri twebwe gahunda yacu niyo guhereza abantu badafite ijwi kugira ngo ribashe kugera aho rigera. Tujye kuganira rero n'umutumirwa ni umuislamu asengera mu idini ya Islamu agiye kutubwira ku Islamu yabo nubwo atari umuvugizi wa Islamu turaganira nk'umuntu nyine urebera ibintu ku ruhande w'umushehe araza kugira byinshi tuganiraho bitandukanye ndetse ni n'umwene gihugu ni umuturage wo mu gihugu cy'u Rwanda afite kuntu abona ibintu bitandukanye ni umwarimu arigisha tugiye kuganira ku bintu bigiye bitandukanye nagira ngo rero nubwo nge nawe twasuzanyije ariko nasuze n'abantu bagiye kudukurikira muri kano kanya. Murakoze cyane Umubavu TV mbanje kubasuhuza namwe abakurikiye hano ku Umubavu TV. Amazina yanjye nitwa Uwayo Faida Ibrahimu nkaba mvuka mu karere ka Rulindo mu ntara y'Amajyaruguru. Ninjiye idini ya Islamu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu. Ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'umwana nkaba by'umwihariko ndi imamu w'umusigiti mu karere ka Bugesera ahitwa mu murenge wa Mareba. Iyo bavuze ngo imamu w'umusigiti ni umuyobozi uba uyobora abayisilamu ariko ku rwego rw'umusigiti. Ni nayo mpamvu rero ndi aha ngaha kugira ngo wenda nanjye ngire icyo mvuga kuri Islam hano mu Rwanda uko nyibona by'umwihariko mbisangize abantu bari kure mu mpande zitandukanye kubera yuko no muri ibi bihe turimo ntabwo biba byoroshye kubasha kubona uburyo bwo gukora ivugabutumwa ariko nshimira n'Imana iba yampuje n'umuvandimwe nkabona uburyo n'ubushobozi bwo gutangaza ibitekerezo byanjye no kurushaho gukomeza kuvuga ubutumwa. Murakoze. Ngira ngo rero ku badukurikiye babashije kugusobanukirwa no kumenya n'icyo tugiye kuganiraho nagira ngo dutangire wenda nko ku bibazo bimaze iminsi biri kuvugwa muri Islamu mu minsi ishize hari abashehe twumvishije bafunze bivugwa ko ngo bari bishe amabwiriza ya Covid babafashe ari nka saa tatu gutyo bo bavuga ko bitari byakagera neza mu kiganiro numvishije umushehe umwe avuga. Nagira ngo noneho utubwire mwabyakiriye mute nk'abayisilamu batandukanye mwabyakiriye mute mwumaje kumva ko hari abantu bataye muri yombi kandi umuyobozi wanyu she ku rwego rw'igihugu yaramaje kubaganiriza. Murakoze cyane kumbaza icyo kibazo bitewe n'ibibazo bindi twari dusanzwe dufite mu bayisilamu cyane cyane abayisilamu b'urubyiruko ikintu kijyanye no gufunga abashehe
cyangwa se no kubangamira abandi bantu mu buryo runaka twababajwe na kiriya kintu ndetse kinongera kudutera ubwoba cyaratubabaje cyane twibaza uburyo cy'abantu b'abashehe harimo abadokteri urumva umuntu uri ku rwego rwa dokteri bize basobanutse twibaza ukuntu bashobora kuba bafashwe batubahirije amategeko yo kurwanya COVID kandi mu by'ukuri tuzi ko ari icyorezo twese tugomba kurwanya ariko twaje kubikurikirana nk'uko mwagiye mubibona mu bitangazamakuru bindi twaje kubona yuko aho ntabwo ari byo amakuru ntabwo ari byo yaba yaturutse kuri bari abashehe ntabwo byari byo ahubwo byari uburyo bwo kubagereka icyaha nk'uko nubundi hari ibintu bisanzwe bitubaho twebwe abayisilamu tukabona ko ari nko kutugerekaho ibyaha nanjye ndi umwe mubo byabayeho rwose nigeze kugirana akantu k'akabazo n'umuyobozi wanjye yari umuyobozi w'intara mu rwego rw'abayisilamu muri RMC tugirana akantu k'akabazo no kutumvikana bitewe n'ibyo namubazaga ariko naje kumva ko ndashobora kuba narengereye njya kumusaba imbabazi ngo niyunge nawe icyo yankoreye nuko yamfasha akanshyira mu modoka turagenda njya kubona mbona mu marembo ya polisi nisanga ndi kubazwa ibibazo na polisi ariko icyo nshimira na polisi y'u Rwanda nuko ituba hafi ndashima rwose leta y'u Rwanda ibibazo nk'ibi bibaye batuba hafi cyane bakagerageza kureba akagambane tuba turi gukorerwa bakagerageza kubihashya nubwo bitararangira nk'uko tubyifuza ubundi turifuza ubumwe mu bayisilamu turifuza ubumwe mu bayisilamu abashehe bacu tukabona ari abayisilamu ngeze kuvuga ngo ndi umushehe ariko ntabwo ndi umushehe ntabwo ndi umurwego ariko ndi imamu buriya abantu bose bari kuri ubu niko bakunze kubita ariko mufite ku inzego zubatse mukanabikora ubwo imamu nabyo naje kubyibuka ko ariko babije nicyo navugaga tuba twifuza twebwe ko twabona abashehe bacu bahetse idini yacu ya isilamu hano mu Rwanda baduhagarariye hano mu Rwanda babanye neza basurana basangira ibyayi nk'uko dusanzwe tubizi basangira ikawa bahuza ibiganiro nk'uko tubyigishwa birababaje kuba bigisha ibintu abigisha ubumwe aribo dushobora kumva harimo ibyo bintu meze gutyo abantu banabyumve ntabwo igikuba cyacitse ari mu bayisilamu bo mu Rwanda hoye ni mu bayobozi bacu bafite kutumvikana kandi nk'uko mbibabwiye nanjye naje kugira icyo kibazo cyo guhohoterwa n'umuyobozi wanjye bitewe no kutanyumva anjyana muri polisi ubwo rero byaro natubabaje kumva mufti w'u Rwanda asanga abashehe batambaye wenda udupfukamunwa reka mgerageze kubyemera nk'uko abivuga agasanga ntibambaye udupfukamunwa yarangiza aho kugira ngo abahane nka mufti abacyahe mu ndangagaciro za kisilamu zuzuye kuko ubundi isilamu ifite amategeko abenshi bajya babona ngo arana akazi rwose mufti w'u Rwanda yagombaga kubafatira imyanzuro nimba banze kubahiriza amategeko akabafatira imyanzuro ikomeye nta n'uwari kuyirengaho ariko twababajwe no kumva ngo icyo kibazo cyamunaniye kugikemura ajya kuzana polisi agapfukamunwa ukajya kuzana polisi ubwo rero niyo mpamvu ndi aha ngaha kuri zino mikoro kuri no kamera ya Umubavu TV kugira ngo ibyo mvuga ni amahirwe ngize yo kubivuga hari abantu benshi batagira amahirwe yo kuvuga kandi iyo mara kuvuga ni kimwe mu bintu dutegekwa kuba twabikora kubera ko intumwa yacu Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam aravuga ngo man ra'a minkum munkara ngo uzabone ikibi gikorwa falyughayyirhu biyadi ngo azagikuzeho ukuboko fa illam yastati' utazabishobora fabilisani azavuge wa illam yastati' utabishoboye ibyo kuvuga fabiqalbi ngo azababere ku mutima we wadhalika adhafu al-iman ngori kuko mu kwemera ko hasi guciriritse bisa nk'icyemezo cy'ububwa wende inuma y'Imana wenda yanze kubivuga muri ubwo buryo ariko uzababarire mu mutima numva nyine ni icyemezo kuko yabanje ibintu bikomeye aravuga ati uzagikuza amaboko yawe nubona bidakunze uzavuge bo nubura kugira uzababare mu mutima nukubura kugira nyine uko nukwemera guciriritse niyo mpamvu rero njyewe Imana yanshoboje kuva muri uko kwemera guciriritse ngerageza kuza aha ngaha wenda nubwo umwanya bari mutoya ariko mbabwiye akarengana umuntu yagiye ahura nako ni kenshi cyane nkatwe b'urubyiruko ibintu by'iterabwoba
n'ejo nabonye abayobozi banje ba RMC banyandikira message kuvuga dukoreraho batubwira ngo dutore komite ishinzwe kugwanya iterabwoba nkibaze se no muri gaturika babasaba gukotera komite ishinzwe kugwanya iterabwoba ese no mu barokore barayibasaba kuki ari twebwe abayisilamu tuyisaba ariko umugomeza kutugaragaza mu ishusho y'iterabwoba arashaka iki turi abasore dufite imbaraga twagakoreye u Rwanda urugero nge mfite mahurugero rwose nk'ubu ngubu njyewe ninji isilamu nk'uko nagabwiye ninji idini ya isilamu mvuka ahantu rwose hataba isilamu nagize amahirwe yo kuyinjira kuko nari ndi muri secondaire imana yanshoboza ndangiza secondaire narangije muri TTC ya diplome yanjye nubwo wayibonye ukabona yanditseho University of Rwanda niyo yari duhagarariye buriya ntabwo nize kaminuza ni TTC usibye ko nko mu rwego rwa WDA nk'uko kuri izindi kaminuza diplome yabimeze twebwe niyo ara campus ya education niyo ya du supervising aka ubwo rero diplome mfite y'ubwarimu imana yampaye ubushobozi binyuze mu miryango ya kisilamu nkorana n'umuryango wa ADEF umuryango wa ADEF uramugura ngira amanota meza mu byo banyigishaga n'ahandi nagiye niga baranyizera bampa kujya guhagarara umusigiti mu cyaro kuko ababashehe ntibajyayo ntibajya mu byaro ayo mahirwe nitwe tuyabona uyu muryango wa ADEF waraduhembaga amafaranga umusore urangije murabizi dufite ikibazo cy'ubushomeri dufite ikibazo cy'ubushomeri rwose mu rubyiruko umusore arangiza akabura akazi hirwe y'imiryango NGOs imiryango itegamiye kuri leta ituruka mu bihugu by'abarabu bakaza gutera inkunga ibikorwa bya Islam haba abantu no mu rubyiruko bakabasha kubona akazi ndakubwiza ukuri ninjira mu bigo by'amahugurwa hari imiryango myinshi mu Rwanda hari wenda DEF tuyireka kuko iracyahari ariko hari imiryango yitwa Nama nk'umuryango witwa Nama wari umuryango w'abanyamisiri ukora ibikorwa byiza ufasha abantu batanga za mituweli bagira gute ariko umuryango ubu ntukiba mu Rwanda kubera ko batakoranye na RMC harimo ngo abantu bitwa gatsiko numvishe nabo abashehe bafashe barenganywa bo barabivuze nabo batinyutse kubivuga harimo gatsiko gashaka gutwaza ibintu ko gashaka noneho ako gatsiko gashaka gutwaza ibintu ko gashaka niko gashobora kuba kabangamira iyo miryango ishobora kubiza gutera inkunga u Rwanda rwacu ni ukuvuga ngo nimba abarabu bazanye amafaranga bigiziye mu bikorwa by'ubumisiyoneri bagashoramo amafaranga yabo ntabwo hagize umuntu babangamira ntabwo hakagize umuntu babangamira cyane cyane mu gihe bari mu bikorwa by'idini mu gihe bari mu bikorwa byo guteza imbere idini ubwo rero nge n'inama natanga ku bayobozi ba RMC by'umwihariko abashehe bacu n'abasaba ko rwose mwagerageza gushyira hamwe mu byumva ko uyu ni imamu uyu nguyu babwira ni imamu wo ku rwego rwo hasi rwa rundi mujya mwirengagiza uyu ni imamu bana n'abayisilamu ba buri munsi iyo aya matiku yanyu ahora agaruka buri munsi twebwe abayisilamu no hasi by'umwihariko mwumve ngo aradusenyatsenya iterambere ryacu nari ndi kuvuga ku miryango itegamiye kuri leta ikunda gufasha idini ya Islamu imwe yangiwe mu Rwanda nari mvuze kwitwa Nama nari mvuze ku muryango witwa bawitaga n'uru Rwanda yose ni imiryango yazaga igatera inkunga igafasha abanyarwanda bakabona mitweli igafasha abanyarwanda bakabona ibikorwa remezo nkaho ndi ubu ngubu hari amashuri ndigisha abana gardienne nigisha mu ishuri ry'incuke nigisha abana b'abanyarwanda barasoma baravuga icyongereza abaturage bahatuye barishimye kuba barabonye iryo shuri murabizi hari ahantu hagiye hari ibigo bya TVET byigisha ubudozi byigisha ububaji byigisha ubwubatsi byigisha amashanyarazi abana bakagenda bakigamo muri ibyo bigo bakigamo nta mafaranga batanze bakagenda iyo myuga bakajya kuyikoresha mu gushaka uburyo bakwiteza imbere none ukambwira ngo iyi miryango izigakora ibi bintu dufite leta yacu tureberera leta yacu ifite imbaraga zo guhangana n'iterabwoba kurusha abangaba biyita ngo bari guhangana n'iterabwoba ahubwo bari kudusebya muri leta baba basa n'abadusebya muri leta ngo dukore iterabwoba ngo kuko tugira ububwanwa ngo kuko twambara ibiremba ngo kuko twambara amakanzu magufi ibi biri muri suna za kiislamu ntabwo ari ibintu bigomba gufatirwaho ngo uyu ngo akore iterabwoba leta y'u Rwanda igi bikurikirana neza cyane itureberere twe kujya turengana kandi turenganywa n'abantu runaka kandi ndizera ko wenda ubwo iki kintu cyavuzweho
wenda leta igiye kudufasha noneho bijye ku murongo. Wenda icyo kintu uvuze ni ikintu gisa nkaho gikomeye. Wenda turareba ese iterabwoba baricisha mu buhe buryo babashaka niki babashaka kuvuga byo kuteraho ubwoba ni ibingibi twumva ngo abantu biturikije hibisasu nibyo nibyo ubundi bijya gukara cyane mu mwaka wa 2017 ibyo bintu yaba no mu mahanga byari bikaze imitwe y'iterabwoba ikaze Islamic State ikaze tugaragarizwa ku mashusho y'ibitangazamakuru bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko abayisilamu bari kwiturikiza ibisasu ni nkubi yageze ahantu hose mu Rwanda rero natwe byaje kuza ariko abiza ari ibintu by'ibihuha bidafatika birashoboka kwenda baba bari barimo koko bashobora kuba barajyaga muri ibyo bintu ariko umuryango w'abayisilamu wo wagombaga nimba koko bari babibonye bagombaga kwicara mbere na mbere bakibaza ngo aba bana bacu bashobora kuba bari kwishora mu iterabwoba bari kubiterwa n'iki njye mbabwira ikintu cya mbere bayobozi mushobora kuba muri kunyumva ikintu cya mbere gishobora gutera iterabwoba wenda mu rubyiruko nkuko mubyumva ariko si iterabwoba wenda ibyo byo kuba bagenda bakagira ababanduzi icya mbere cyo mu Rwanda nta bigo bya kisilamu bihari umwana ari gukenera kuba yakwiga Qur'ani akumva ko yajya muri Kenya akumva ko yajya mu Burundi akumva ko yajya muri Uganda kubera iki nta bigo bya kisilamu bihari abagerageje kubikora bakanabitangiza byarahagaze kubera bya bibazo byajemo ibihe bibazo ibyo ngibyo byo kuvuga ngo harimo abantu ngo bajya gukorana n'imitwe y'iterabwoba ngo hari birashoboka ko baba bariho pe birashoboka ko baba bariho kuko bira bintu bya by'imitwe y'iterabwoba bibamo n'amafaranga urubyiruko rero kurushukisha amafaranga by'umwihariko umuislamu kandi umwango agiye kurwana jihad kuko jihad ni ikintu mu idini yacu twemera kijya kinasobanuka jihad turayemera jihad nta n'uzayihagarika ariko jihad itari kwiturikiza bisazo ubundi jihad ni cyose muri rusange jihad ni ijambo ntambara ntagatifu ni ntambara ntagatifu ariko dushobora kubireba mu buryo bwimbitse n'ubu ngubu hano mubona ndi kurwana jihad ndimo ndarwana jihad ndi kurwana n'umutima wanjye akabaro nari mfite ndimo ndarwana jihad nsohora ibyari bindimo bimbabaje ubu ndi muri jihad yo kuvuga jihad haraho biba kurwana mu kwitabara kuko abayisilamu bakimara kubaho kugiye kinwa imana Muhammad imana imamoro n'imigisha baratotejwe imyemerera yabo ituma batotezwa cyane bagira no ku rwego bahunga intumwa y'Imana bagira inama barahunga bavimaka bajya Madina bageze Madina nibwo intumwa y'Imana yakomeje gutakambira Imana kuko babandi babirukanye bavuye iyo ngiyo nta mitungo bajyanye bimukara abakene intumwa y'Imana ikomeza gutakambira Imana noneho Imana imanura imirongo muri Qur'ani ihishura intumwa y'Imana imirongo muri Qur'ani ivuga ko igihe batewe bagomba kwitabara abayisilamu icyo gihe bari yubatse kuko baraterwaga ariko subundi ugoye waterwa ntiwitabare idini ya isilamu ntago ivuga ngo ugukubise urushyi mu musaya ngo uzatege ngundi ngo akubite muhoye ahubwo shaka ukuntu nimba utashoboye kuba wamwikiza unahunga umuhunge ngo jihad rero kuba mu idini ya isilamu yemewe ntabwo ariko ntago ari birabyo kwiturikizaho ibisasu kuko biriya ni ukurengera ubwo rero urubyiruko bashobora no kuba barushuka bakarushuka bati hariya hari jihad hari abantu bari kurwana mu izina ry'Imana urubyiruko rukaba rushobora kugenda wenda kubera n'ubujiji ariko ubwo bujiji buravahe nta mashuri ahari nta kaminuza tugira abadivantiste bafite za kaminuza zifasha abanyarwanda abarukore bafite za kaminuza abagaturika bafite amashuri menshi RMS mufite iki dufite iki ariko ari kwirwa turyana gusa abashehe bari kuryana abantu ugasanga ibi bintu bisubiza inyuma iterambere ry'abayisilamu twakabaye twebwa hari byo nari natangiye gushima nka musabaka ejo bundi yabereye muri convention center aba ni ibintu by'ubukerarugendo abarabu barimo bareba bati mu Rwanda bimeze gutya babikurikirana hari gutegurwa ko andi marushanwa ya Qur'an azabera muri arena ariko subu ni batangira kutuza kongera kukuzura ibi bintu by'iterabwoba n'uyu waruhagarariye Qur'ani akabari watangira kubyegekaho by'iterabwoba nk'uko babimwegetseho bizarangira bya bintu twateguraga byiza bishobora no kugaragaza u Rwanda neza bipfuye nongere nsabe Leta y'u Rwanda idufashe ikorana ubushishozi by'umwihariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndabizi ikibazo cyacyara kizi ni umugabo rwose w'umuhanga uzi kugenzura Imana yaduhaye kandi mu by'ukuri turabimwizerera twizera ko abishobora azadufasha iki kintu kibashe kuba cyakemuka mu Buyisilamu nimba koko harimo n'agatsiko kuko bakomeje kubivuga ngo hari agatsiko karimo
Ndabona ba shekhe bafashwe batandatu bakomeje kuvuga ati haragatsiko karimo kandi nange nabihamye njya nkabona. Urumva? Harimo agatsiko k'abantu bake bashaka kuyoboresha abantu uko bashaka nka telecommande. Ariko ko gatsiko gafite gashyigikiriwe nande na ese nuza mufti wanyu arabizi cyangwa se nawari muri ako gatsiko twabibonyeje ubundi kwabizi ibw'iki kibazo cyabaga twabonye kabizi ubundi twabonaga katabirimo ariko twabonye kabizi gashobora kuba aragatsiko k'abantu runaka barimo bashaka kwikubira ibyiza byose bije mu Uwisilamu ariko nanone badashaka kugeza ibyiza ku bayisilamu bo barashaka kwikubira ibyiza biza ku bayisilamu batageza ibyiza ku bayisilamu uje ashaka kugeza ibyiza ku bayisilamu uwo ngo bagerageza kuba bamurwanya nuko ngo ko nabivuga mbese byakogatsiko abashehe bakomeje kuvugaho hanyuma ari cyaherutse kuvugwa giherutse kuvuga yuko Islam ifite ibibazo ngo ngigomba kuvuga uti gumuti nkuwavuga uti we ADPR ibibazo byanyu mubona byakemuka bite ibibazo byacu rero ukuntu byakemuka mbere na mbere nuko twebwe abayobozi bacu ba Islam bagomba kwicara kuko buriya harimo ibintu byibanga bitavugwa bakaza bakareta wendi kazije kubunga bakagira bice bagaragaza ntibavuge byose wende urugero ngiye cyo navuga nshobora no guhamiriza ahangaha kuri izi mikoro no kuri iyi kamera nuko bimwe mu bintu ngiye ubwanjye nabonesheje amaso urabona ninjiye uwisilamu ndi umusore w'urubyiruko urabona nyakuba perezida wa Repubulika akunda guhamagara urubyiruko kwinjira muri politika rugakora politike noneho urabona muri iyi leta yacu bahaye ubwisanzure imitwe ya politike kuba yakora politike politike bakagaragaza ibitekerezo byabo bifitiye abanyarwanda bibaganisha ku iterambere mbese umutwe wose wa politike ufite ibitekerezo byiza mu Rwanda ntabwo ushobora kwanga bagomba kugerageza nyine bagakoresha ko bashoboye kose ibitekerezo byabo bikumvikana twe rero muri Islam ubundi ni uburyo bw'imibereho ni way of life ni uburyo bw'imibereho nkuko n'ubu buryo tubaho wenda bwa capitaliste nabwo ari uburyo bw'imibereho bwa komunisti mabaru uburyo bw'imibereho Islam nayo ni uburyo bw'imibereho muri ubwo buryo ngo rero twebwe abayisilamu twakabaye nubwo twigisha ijambo ry'Imana ariko tunakora politike cyane kubera ko twebwe abayisilamu impamvu tugomba gukora politike ntabwo tugomba kubona ubukene buri mu bantu ngo tugumaho ngaho duceceke ntabwo tuzabona abantu bari kwicwa n'uburwayi ngo duceceke ntabwo tuzabona abantu bari kwicwa n'amavunja ngo nta nicyo twaba turi kumaraho ngaho ntabwo tuzasoma Korani gusa abantu baburaye ngo tuvuge ngo tuzajya mu ijuru urumva ko ubwo buryo ni politiki ntabwo tuzajya gusoma Korani hari abantu bakabaye bagezweho amazi n'umuriro tuvuge ngo icyo nshaka kukubwira ni iki muri Islamu abasaza batubanjirije ndanabashimira kuko nge ndumwinjira dini ninji dini nsanga hari ishyaka rya Islam yitwaga baryitaga PDI nubiryo zina ry'impine riracyahari ariko ahari iyo iyavugaga Islam ubu bayisimbuje ideyari ntacyo bitwaye ariko niyo urebye abayobozi bakiyirimo ubona ko ari abayisilamu iri shyaka ryacu rya Islamu ryagombaga kutubumba cyane cyane twebwe nk'urubyiruko twifuza kuba twakora politike kubera ko politike nyakubwa yaratubwiye ati muze muyikore yaranatangaje aravuga ati igihe cyose wumva ko ufite ibitekerezo by'ukuntu wifuza ko abantu babaho icyo gihe wabaye umunyapolitike icyo gihe rero garagariza abantu ibyo bitekerezo bakwemere ushobora kuba nawe wahatana mu buryo bwa politike urugero hari amategeko menshi ya Islam aramutse yinjizwe muri politike cyangwa se no mu mibereho y'abantu usanga hari umuryango wakosoka ni amategeko meza rwose dukunda yakabagira n'abantu bayaharanira ariko uyu mutwe wacu cyangwa se ishyaka ryacu rya Kiislamu risa n'iryazimiye ntabwo rigikora kuba rero ritagikora hari ba bantu noneho navuga ahubwo ni nako gatsiko nge navuga gashobora kuba ariko ni ibitekerezo byanjye simizi niba ari byo aho kugira ngo iri shyaka rya Kiislamu baritere imbaraga rikomere abantu nkatwe b'abayisilamu b'abasore tuba twiga badufashe umusore ajye yiga avuga ati ndangije kaminuza nshobora kujya ku mu ishyaka ryanjye nkarishyigikira rya Kiislamu iri shyaka ryazimiye bo hubwo bashatse kwifatanya n'ishyaka riri ku butegetsi bashatse kwifatanya n'ishyaka riri ku butegetsi noneho bamaje kwifatanya naryo ryari ni rya Kiislamu imbaraga zirabura
ku buryo usigaye usanga abashehe bacu bari nko mu iryo shyaka ryo ku butegetsi iyo baje ntagashobora kukubwira ati wenda abayisilamu dufite ishyaka rifite gahunda zimeze gutya rifite imirongo imeze gutya ahubwo ni ukuza batubwira gusa ngo ryaye rero ishyaka riri ku butegetsi murabona bimeze gutya ariko burigerega nibyo ishyaka rishobora kuba ku butegetsi kubera ko rikora neza ariko haramutse haje n'abandi bashaka gukora neza nta kibu ni competition ubundi amashyaka agomba gukompeta sinibaza ukuntu ishyaka rya kisilamu rifite ibitekerezo byaryo rigomba kujya kwifatanya n'ishyaka riri ku butegetsi kandi nyamara hari abayisilamu bakwiye guprofita muri rya shyaka ry'abayisilamu ntabwo ari bibi kuba barifatanyije nabo ariko se nkatwe urubyiruko rw'abayisilamu iri shyaka ryacu rya kisilamu ryakabaye rigaragara muri leta abantu baka tukaba dufite amashuri natwe tukaba dufite inzu amavuriro tukaba dufite ibitaro tukaba ibyo byose ntabyo tugira kubera iki bwa buryo twakabaye duhatanamo muri politique bwamaje kugira gute kuzimywa noneho baraza akagatsiko mvuga gasa n'agakora politique cyane kurusha ubuyisilamu kandi noneho politique gakora tukabona ntago ari politique ya kisilamu kandi twifuza kaga bagakoze politique ya kisilamu bakoze politique ya kisilamu ntago bishobora kwitwa ubutagondwa kuko nibakora iri shyaka rije rigakora politique ya kisilamu nkuko leta y'u Rwanda yari yaryemereye rigakora nkuko n'andi mashyaka yose akora hari ibintu byinshi dushobora kuba twageraho hari abantu babagabo bafite ibitekerezo turabafite abantu baba generali b'abayisilamu turabafite abantu bafite za doktora b'abayisilamu bafite ibitekerezo mu mutwe bashobora gushyirwa muri iri shyaka rya kisilamu bakagira ibyo bafata ubafasha iri shyaka riri ku butegetsi noneho twese si uguharanira guteza imbere u Rwanda ketse nimba ari umuntu ukora politique kuberinda nimba ari umuntu ukora politique kuberinda icyo cyazayica ariko nimba dukora politique wenda kubera yuko twa ariyo kamere kubera ko ari ibintu twisanzemo kubera ko ariko twavutse icyo gihe wirengagiza iby'inda wowe ukareba ba bantu babandi ko kushaka gukorera politiki nimba urugero weho ubasha kubona amazi yo kunywa ubasha kubona isabune ubasha kubona umwambaro ukumva biragushimishije ariko ukabona hari aho bitaragera kandi ukifuza kubigezayo uburi muri politiki nziza bikiri ishyaka ryacu rya kisilamu njyewe nk'igitekerezo numva batakarizimije ahubwo bakariteye imbaraga ahubwo nge ndanasaba na leta yacu nanasaba n'iri shyaka riri ku butegetsi bareba ibi bibazo byose biri mu buyisilamu iki nacyo ntibazagisiga kubera ko iyi special cell iri muri RMC yaryashya ariko special cell ni iki kuko abantu b'abayisilamu dukunze kumva bayivuga ngo special cell ni iki mu byukuri nange nabibwiwe gutyo ngo hari nabibwiwe n'umuntu arambira ngo hari special cell yishyaka riri ku butegetsi iba muri RMC ibyo bintu nananiwe no kubyumvikana no kubyumva nananirwa no kubyumvikana n'abantu kubera ko nge nari nzi ko abayisilamu dufite ishyaka ryacu numvaga nta kuba bashobora kuzana special cell y'irindi ishyaka ngo bashyire muri RMC ahubwo rya shyaka ryitwa ko ari ry'abayisilamu ariko n'abandi batari abayisilamu nimba ariko ura majority umubare munini w'abaririmo n'abayisilamu ryanatangiye ari ry'abayisilamu twakabaye ari ryo duha imbaraga tukariha imbaraga noneho n'uyu muryango RMC ugahuza abashehe nakubwiza ukuri ko uyu muryango RMC hari ibintu badukoreye bitari byiza hari abashehe benshi banadufitiye akamaro batibona muri uyu muryango basa naho bari hanze yawo kubera ka kantu kagatsiko kakazu bagasa n'ababaheza ubwo rero turifuza ko bagerageza uko bashoboye bakunga ubumwe bagashyira hamwe abashehe bose bakajya hamwe byanaba byiza n'iryo shyaka ryacu ry'abayisilamu nge ndarivuze kuko ntago bakunda kurivuga abayisilamu nge ndarivuze kuko ndizi ndabizi kandi ko ryatugira akamaro rigaterwa rigakomezwa rigashyirwamo imbaraga rwose hanyuma iryo shyaka umuntu ashobora ryanyu ryari ry'abayisilamu umuntu yashoboraga kuba yariza amatari umuyisilamu bikemera nta namakuru menshi tuba turifiteho burya tw'abayisilamu niba nakunda kubitubwira gusa usibye kureba mu mbuga nkoranyambaga tukabona iryo shyaka ariko ikigaragara cyo n'abantu batari abayisilamu baremeye kuba barijyamo hanyuma ikindi umuyisilamu nawe yemeye kuba ataribamo umuyisilamu none se kuba mu ishyaka rugari itegeko n'ezo ubu nta muntu uba hatagira ishyaka nambabamo ntwanga umuyisilamu biremeye ko ataribamo bitewe n'uko wenda tibona muri politiki ariko noneho nimba turi abasore turi urubyiruko dukwiye kuba twakora hari abantu baba babyiyumva amerega gukora politiki ndakubwiza ukuri hari umuntu uba waravutse guhera mu bwana bw'akaba yarakoze politiki mu bwana agahera mu bwana akora politiki ya cyana nyine birumvikana ugasanga niyo maraso ye kuba yakora politiki
ubwo rero ntago yagahejwe ariko nubwo akunda politike akisanga mu Uwislamu cyane kurusha uko yisanga mu yindi mico icyo gero nimba twarahawe amahirwe yo kugira ishyaka rya Kiislamu kandi ritarobanura kandi ryifuza kugeza kwiterambere abanyarwanda ritarobanuye hakabuza ko umuntu ufite indangagaciro za Kiislamu ashobora none se ubu ngubu kuva Rwanda rwayoborwa hari umuislamu wari waruyobora njenge mbireba kuva Rwanda rwayoborwa kuva rwabona rwakwitwa republika nta muislamu urarobeyobora kandi ubutwakabaye tubona byibuze hari perezida wa mwadeperi wenda wayoboye kuko abaperezida bafite amadini nabo nubwo batayatangaza muri politiki ariko wabayafite rero nta muyobozi w'umuislamu turabona none se kubera iki shyaka rya Kiislamu dashobora guhatana ngo natwe nda tuzagira umuyobozi w'umuislamu kuko ashobora kuzerega indangagaciro za Kiislamu zikaganzira rirye zigatuma akora neza ubu muri iki gihe dufite ibibazo bya politike dufite ibibazo tugenda tubona abayobozi batayobora neza barya za ruswa barya amafaranga y'abakene abo ariko umuntu utinya imana ari no muri ubwo buyobozi ashobora no gutinya ibihano by'imana twigishwa muri Islamu akavuga aterekanye bora abantu neza ntazabibazwa n'imana hanyuma twabivuzeho iby'urubyiruko rukunze kuvugwaho kwiterabwoba mubona ari ikintu cyakoroha kurikorera mu Rwanda iterabwoba ntago mu Rwanda ariko ubundi iryo cyo kwiturukizaho ibisasu mu Rwanda ntibishoboka kuko u Rwanda cyangwa singabo z'u Rwanda cyangwa se uburyo u Rwanda ruyobowe mpamya ko rwose umutekano turawufite ijana ku ijana nibyaba bishobora kuba byaba nabo bana bajyaga gushakisha ubumenyi hanze wenda bakagera muri Kenya kubera ko Kenya hegeranye na Somalia bakaba bashobora guhura n'ababashuka ariko mu murongo mwiza abayobozi ba RMC bari barimo gushaka uburyo bakwegeza ibigo hafa aha abayisilamu bakabona ibigo bya Korani erega burya tugize abayisilamu benshi bazi Korani n'umugisha tujya tubona abana baba barafashe Korani mu mutwe bakajya gusoma gukora icyo bita amarushanwa musabaka bagatsindira amamiliyoni bagatsindira amafaranga menshi urumva ni nakantu ka motivation mu idini yacu kabagahari ubwo rero turamutse tugize ibigo byinshi bya Kiislamu tukagira ibigo byinshi by'imyuga tukagira amavuriro tukagira amasoko tukagira ariko uzi ikibazo kibabaje uri reba amadini yose ari mu Rwanda kandi ubundi tuba dusana bari muri competition reba amadini yose ari mu Rwanda nta dini na rimwe wavuga ngo rifite inkunga zituruka hanze cyane kuko twabayisilamu dufite ibihugu byitwa ibya Kiislamu Arabia Saudite iramena amafaranga mu Rwanda y'inkunga igenewe abayisilamu za Qatar ziramena amafaranga za Maroke ziramena amafaranga abami baratugenderera leta yacu igafata abayisilamu rwose ikabubaha nubwo umwami yaje gusura perezida mugenzi we ariko perezida kemera akavuga ati uyu ni umuislamu reka mugeze kuri bagenzi b'abayisilamu urwo ni urwego rwiza bayadushyizeho ariko ugasanga hamwe no kuba dufite izi imbaraga za kado dushobora kuba tubona Islam ikayimaze imyaka igera mu ijana utanayibaza na kaminuza nimwe mu Rwanda ni ikintu kibabaje kuba dufite abami babagenderera u Rwanda agashuri dufite twavuga ngo karakomeye nako Kadafi yadusigiye ariko umwami amakuru dufite nuko umwami wa Maroke yaraje arababwira ati nimwifuze icyo mushaka nimukore ikintu nge mbakorera ikintu kizabinjiza amafaranga kugeza kuri umunota none ntabyo turabona hari abantu benshi baza bize mu buryo bw'ubukerarugendo bashaka kureba umwuka uri mu Rwanda iyo bahageze rero bagasanga harimo ibyo bintu byo kuvuga ngo iterabwoba kandi ritanahari bacika intege nibabe bakora neza turabafite benshi basubiye iwabo abenshi bajya gukorera gushora ibikorwa byabo mu bindi bihugu kuko sumva batari igihombo nimba bajyaga baza bakubaka amashuri nabikubwenge aho nkorera narahageze nsanga hari ibyumba by'amashuri biba amahirwe kubera ko nize education mita ntangizamo gardien ubu harimo abana biga nuko haje covid bigahagarara ariko nigishaga abana bageze muri 80 mfite umwana urangije secondaire member uva udufaranga tuva muri baba turaje bishyura muri ubwo buryo ibyo nibyo dushaka bagende ku misigiti bashyira amashuri abantu bige bagende bashyira amashuri y'ubudozi bahashire amakoperative bateze imbere nibyo dukeneye ibintu byo kwirwa abashehe bacu tubabona mu nduru tubabona mu bintu bimeze nko kuryana rwose turabasabye ndi imamu ndabasabye nge n'abayisilamu banje wenda n'abandi bo ku rwego rwo hasi nkanje turabasabye mushaka ukuntu mwashyira hamwe mwirinde icyari cyo cyose kibatandukanye kandi ndabasabira ku Mana ko yashyira ubumwe hagati yacu
tukabasha kuba twatera imbere. Ariko ubundi kuki Islamic State bakunze kuyihuza na Islam muri rusange, nibyo? Islamic State. Islamic State impamvu bakunda kuyihuza na Islam nyine birumvikana, umva Islamic State. Ubundi mu mibereho y'abayisilamu n'imico yabo n'uburyo ubuyisilamu bwabayeho, bakunze kuba babaho ari abantu bafite igihugu, ari igihugu cyitwa cya Kiisilamu. Nimvuga igihugu cya Kiisilamu ntiyumve ko umukristo atakibamo, ntiyumve ko umuyahudi atakibamo, hoye ahubwo aba ari igihugu gifite bwa buryo bw'ubuyobozi nakubwiye, butari cryptocracy, butari demokarasi, butari na bwa buryo bundi ahubwo bwa Kiisilamu. Kuko uburyo bwa Kiisilamu nge narabigenzuye ngerageza no gucengera, ni uburyo bujya kumera nka socialism. Buriya muri Islamu nta bintu byo gusoresha, nk'urugero haramutse hari leta ya Kiisilamu, nta bintu byo kuba basoresha abantu bakoresha icyitwa zaka. Abantu bakitanga mu buryo bwo gutanga amaturo, ayo maturo akaba ari nk'ayo misoro, ikagenda akaba ariyo yubaka ibikorwa remezo, ikagera kubera Kiisilamu yirefera cyane ku kuba igikorwa cyose ukoze ugikorera Imana. Niho wende zigatandukana n'iyi miryango yindi ubona bo babikora bakorera ngo abaturage. Igihe ukorera umuturage hari gishobora kumukorera ibitari byiza, ariko iyo ukora uvuga ngo ndi gukorera Imana, ndi gukora ibyo nzasanga ku munsi meruka, icyo gihe ubikora neza. Nimba rero harabayeho ubwo buryo bwo kuba hari igihugu kiyobowe buryo bwa Kiisilamu, naguha urugero mu kinyejana, ni mu kinyejana cya karindwi ubwo hatangizwaga intambara ntagatifu za guerre croisade, uwitwaga Papa Iyeribe wa kabiri ubwo yatangizaga intambara ntagatifu ku bayisilamu, kuko abakristo nabo bagira intambara ntagatifu guerre croisade. Icyo gihe yatangije intambara ntagatifu hariya twita muri Israheli na Yeruzalemu, hari hayoboye idini ya Islamu, twavuga ko yari Islamic State muri icyo gihe. Ariko nubwo ari idini ya Islamu yari yoboye, abayahudi bari barimo, abakristo bari barimo, n'abandi bafite ukundi kwemera kose bari barimo kandi babanye neza. Nuko hajemo ako kantu ka munyangire hakaza ibintu byo gushwara. Wenda mbihuje n'ikibazo mbajije uti kubera iki Islamic State ikunda kwitirirwa Islam? Abo bantu bavuga ko bari guharanira leta ya Kiisilamu, bari guharanira ko aho bari cyane cyane tuziri ya Islamic State ya Syria na Iraq, niyo tuzi cyane Syria na Iraq, biya ni ibihugu rero by'abayisilamu, kandi ibintu banapfa, ibintu banapfa ninda ni peteroli Imana yashyize hariya mu butaka bw'abariya Barabu. Abanyamerika barifuza ko babanza gusahurayo ziriya peteroli, izabo bakaza bazikoresha nyuma, niyo mpamvu ziriya ntambara ziba. Ntabwo ari intambara zipfuye kubaho gusa, ni ibintu birimo politike cyane cyane y'ubucuruzi. Wenda icyo navugaga kuri kubihuza na Isilamu, nashaka kuvuga nuko Islamic State twumva ngo hari ahantu yagabye ibitero, abantu biturikijeho ibisasu, ugasanga ni umutwe usa nkaho isi uhagurukiye kurwanya kubera ibyo bikorwa bibi ubundi nabyo twavugaga by'iterabwoba biza bikaza bikafekta na Islamu, nibyo? Mbo bitewe na media muri ibitangazamakuru, abanyamakuru murica mukanakiza, iyo mukoze inkuru mukayikora ukuri kwayo mukayikora neza biba byiza, ariko iyo munabishatse ari ukuntu mushobora kubigira. Ni ukuvuga ngo ntabwo njye nakwizera ibivugwa ko ari byo, ntabwo napfa kubyizera ijana ku ijana kuko ntaragerayo. Kuko sinibaza umuyisilamu uzi Qur'an, umuyisilamu uzi ko intumwa y'Imana Muhammad Imana imuhamore n'imigisha ajya gutabaruka, yasize adusigiye umurage uvuga ngo kirazira kumena amaraso ya mugenzi wawe, kirazira umuntu kuba yamena amaraso ya mugenzi we amuhuguje. Ukumva ngo abantu ngo bitwa Islamic State ngo bajya mu isoko bakiturikirizaho ibisasu, bagaturitsa isoko ryose, abana, abagore, ibyo bintu tumva ko harimo ubujiji. Nta muislamu nyawe, sinakubwiye ngo ninjiye idini ya Islamu, igihe mazemo ndabizi ko kumena amaraso ari bibi. Ndetse no mu idini ya Islamu muri cya gihugu gikoresha amategeko ya Kiisilamu, umuntu iyo yishe ho haracyari mu rya tegeko ryo kwica. No mu Rwanda ryari rihari, ndabizi ko ryahagaze ejo bundi 2007 nibwo bari kuyeho. Ariko muri Islamu haracyari mu rya tegeko ryica umuntu wishe, umuntu nimba yishe bakamufata bakamucira urubanza bakamushyira mu butabera, nawe baramwica. None se ni gute wambwira ngo Islamic State ngo abantu bari guharanira leta ya Kiisilamu ngo bica abagore, bica abana, bagafata abakobwa ku ngufu, bakabikora mu izina rya jihad, bakabikora mu izina ry'Imana? Biramutse ibyo aya makuru n'ibi bitangazamakuru bitubwira koko ari byo, aba bantu ntago baba bari mu kuri,
ntago baba bari mukuri ariko baramutse bababeshyira birashoboka ko baba bari kurwana jihadi wenda bigobotora ngo yabagashaka buhake buri abarabo baragiraniwe nabo bari umutungo bafite ubateza ibisambo rusahuzi kandi ntago biza bibasekera bizana intwaro birwana bikabatezamo imyiryane bigamije kuba kubasahura urumva rero ntago twamenye kuri kwihisha inyuma y'ibi bintu niyo mpamvu nasaba ngo leta igigenzura abanyarwanda b'abayisilamu batazagenda bazira ibikorwa nk'ibi ngibi babiguyemo mu buryo budasobanutse kuko turabafite benshi bapfuye barashwe turamufite warashwe azira ngo yajyanaga urubyiruko muri Islamic State birashoboka ko yaba ari byo ntabwo mbizi turabaza abandi bana nabo barasiwe za Kamembe nabo ngo bari bashatse kugenda kujyaho ngo muri Islamic State abo bararaswa urumva tuba turi guhomba nimba uyu mugabo warashwe ajyana abantu muri Islamic State yarakomeye muri rembo yari umuntu ushi yari inspector w'icyongereza muri rembo urumva u Rwanda rwabuza amaboko kubera iki kubera ibi bintu bimeze gutya ubwo rero nifuzaga ko rwose nk'ikivuzo cyanjye ari nacyo cyanzanya mbere na mbere igihe tunarezwe ngo wenda harimo bakoze iterabwoba ndabizi leta y'u Rwanda ifite ubutabera buzi kugenzura bajye bagenzura rwose barebe ukuraho kuri birinde ibintu byitwa munyangire birinde ba bantu bari mu gatsiko baza bigira beza bavuga ngo gutya na gutya bariya bagize gutya bari twe turi beza kandi nkeka ko leta y'u Rwanda itangiye kubibona batangiye kubibona kuko namwe itangazamakuru muradufasha cyane kutugereza ubukuru ubutumwa ibukuru hanyuma Islamic State tuyifate nkuko hari za capitalism socialism oya Islamic State ni umutwe nako Islam Islam ya niko bimeze Islam ni way of life n'uburyo bw'ubuzima n'uburyo bwo kubaho kubera yuko uzabibonera mu bikorwa dukora uzabibonera mu bijyanye n'iterambere ryacu ukuntu biba biteye nuvuga ngo n'uburyo bw'imibereho wenda abantu ntibarabisobanukirwa ni nayo mpamvu tumwa umwana akoze kuba muduha umwanya nk'uyu nguye nda muzongere munaduha umwanya oya tuzatubatumira n'ubundi muze kuko tuba dushaka abantu baturutse ahantu hatandukanye twumve ese batekereza iki nk'ubu ngubu wenda ikibazo ngiye no kukubaza ni kigendanye n'imibereho y'abaturage aho ngaho muba mutuye ese bimeze bite burya twumva imibare duhabwa yuko iterambere rihari ubunajya nkubaze mumeze mutaho ngaho corona imeze ite covid mwayirwanyije mute abandi baravuga bati mu cyaro ntibambara udupfukamunwa ubwo najya ngo tugire no muri ubwo buzima kandi batubwiye ko umvugisilamu ari uburyo bw'imibereho utubwire ese mubona ari iki cyakosoka mubaye Islam igiye nko ku buyobozi yakosora iki ndacaka ibintu bituma abaturage babaho neza bagakomeza bagatera imbere aho badateye imbere tukatunga urutoki Imana idufashije abayisilamu tugashyira hamwe none ikanaduha wenda n'ubuyobozi birashoboka kuko niyi butanga hari ibintu byinshi byahagara buriya ntago waba uri umuntu ukorera Imana ngo ujye gukora ibintu by'itekinika bajya bavuga imibare y'abateye imbere imibare y'abaretse ubukene ari kugeze iwacu mu cyaro hariye niho ubasha kubona ko ubukene buhari rwose si ndi umukozi w'Imana ntago ngiyeho ngo mpapire kugira ngo ngaragare neza ubukene mu cyaro buragaragara njye unansuye ibi mvuga nana nabikwereka ko ati uriya muntu buri afite ubukire uriya afite ubukire ha handi umuntu ababa mu nzu nakwita kazu kagondagonze wenda leta ikagerageza mu mbaraga zayo nkeya ikubakira nka batatu mu kagari ikubakira nka bane mu kagari ariko harimo 20 aba 20 rero leta idashoboye kubera ikisilamu ya mafaranga yabo yabara bataza ngabikore aho kugira ngo ajye mu bindi bidafite agacu kucyata simana sijuru dushaka se yakaba yabikora nkuko ari nabimbaje tse mu cyaro bimeze bitudupfukamunwa nkatwe tuba dusobanutse turatwambara kuko tuzi uburyo covid irahangayikishije nubwo ifite amakuru agiye atandukanye ariko irahangayikishije kandi tunazi ko tuyirwanyije neza tukagerageza kubaha ibyo inzego zitubwira tuzi ko ishobora kuba yarangira mu gihe gito tugasubira mu buzima busanzwe nk'ubu rugero nabikubwiye narinda umwarimu nigishaga mu gashuri ka gardienne ariko urumva umugati warahagaze kubera ko nta bana turi kwigisha urumva bari ibibazo hanyuma abantu bo mu cyaro bo rwose ibyo dupfukamunwa nko kubimbaje ntibabikozwa atkambara wenda agiye ahantu nko ku biro by'umurenge ku biro by'akagari ariko basanga binywera inzagwa usanga bibereye muri utwo tubare twabo duciriritse wenda nka gitifu akagaruka bonaraje kuri moto barakangaranye ariko se ko atari buhahore
hano mu mujyo mwarakize kuko bashyira abantu babakorera bushake baba bakugati karabagira gutya gira gutya urabona ntago birajya mu bantu ngo biyumve mu kuntu bo bagomba kurwanya covid kiretse nkatwe tuba tuziko tugomba kubirwanya ariko mu bantu cyane cyane bo hasi ntago birabajyamo uragenduka n'umuntu arateze ikiganza ati komera uraho akaba yanakuyambira ukambwira ati ukamusubiza hirya kugira ngo ubirwanye ukanamwigisha ariko inzira iracyari ndende mu cyaro rwose keretse natwe baduhaye abakorera bushake nk'uko ikigali baba hari wenda hari byabasha kugera ku rwego rwiza bivuze mu cyaro nta bantu bashobora kubafasha bakangura aya mu cyaro bo bahari ni inkera gutabara izo nkera gutabara ntizihembwa bamwe na bamwe baba ari abahinzi ntago yabona umwanya wo kwirwa muri ibyo bintu arajya kwahirira inka arajya kugira gute usanga mbese ubuzima mu cyaro buracyari kwa kundi nta buryo nta cyahindutse mbo wenda icyo navuga cyangwa se mu gusoza n'ubusabe n'ubusabe nsaba abayobozi bacu b'abayisilamu ndabasaba rwose banyakubahwa bayobozi bacu b'abayisilamu bashehe mwabyigiye mukagira umugisha wo kujya kwiga hanze musubire kuri sunna musubire kuri Qur'ani ubundi mushyire hamwe kubera yuko Imana iravuga ngo wa'tasimu bihabrillahi jami'a wala tafarraqu ngo nimusenyere umugozi umwe mureke gutandukana Imana ikongera ikavuga ngo wata'awanu 'ala albirri wattaqwa ngo nimuterane inkunga mu bikorwa byiza no gutinya Imana wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan ngo muramenye ntimugaterane inkunga mu bikorwa bibi no kuyoba ubwo rero cyane cyane bavandimwe bayobozi bacu b'abayisilamu mugerageze mushyire hamwe kandi nibyo tubifuriza hanyuma icyo nasaba cyanyuma nagisaba abayobozi bacu b'igihugu buriya urupfu rurababaza iyo wumvise ngo kanaka muvandimwe wawe wenda yishwe azira ibintu runaka yaba ibyo by'iterabwoba wenda nibindi runaka by'akagambane tutamenya tukemanga leta yacu tukavuga se umuntu yari yambaye amapingu asimbuka imodoka dufite abapolisi bakora korosi babazi kwiruka bashobora kumuva umuntu wambaye amapingu burya nubwo ashobora kwiruka ariko sinzi ko umuntu wakoze korosi agakora ikosi ryo kwiruka atakwiruka nka uyu muntu ngo amufate cyangwa byibuze bakamurasa kaguru kugira ngo areke kwiruka bacike ariko kuboneza mu kicu tugahomba bano bantu baba banafite akamaro banamukatira imyaka na myaka ariko byibuze abana be bakazajya bati papa ari muri gereza ariko uyu mwana kuze yumva ngo papa ni impfubyi ngo yishwe wenda ari muri ibi bintu nagira ngo mabwire ngo urupfuko rw'abarumeze rwose rurarya leti dufashe ntituzongere kumva ngo hari umuntu warashwe bafite ubunararibonye bafite ingabo banakore batazi no kwiruka banashaka imbwa buryo imbwa zizi kwiruka kandi nta muntu wasiga imbwa baba bafite umuntu nk'uwo w'ikihebe bakaba bafite imbwa nk'uwo udafite n'imbunda ntago sinumva ukuntu yakabaye araswe sindi kumushyigikira wenda nimba hari ibibi yakoze ariko nanone ntabwo abo bantu bakabaye bicwa ntabwo bakabaye bicwa ntabwo ari byiza kwica umuntu ubutabera butabanje oya ntabwo ari byo cyacu ibyo babyita impfu zidasobanutse kandi impfu nk'izo zidasobanutse ziteza umwiryane mu bantu ugasanga wenda leta yarizi ko ifite abantu babaku yarizi ko tuyikunda urabona nk'ishyaka riri ku butegetsi abanyarwanda baryiyumvamo pe bararikunda benshi ariko niyo twumvise ngo wenda umuislamu wacu baramwishe urumva se atagira akantu kazamo umwana wenda umwana mushuti wanje twiganye baramwishe urumva se atagira akantu kazamo inshuti yanjye bara ukumva urwo rupfapfuyemo nubwo ari umunyabyaha pe ni umunyabyaha ariko ntago yakabaye yicwa nanu wari wabimuhamye cyaha igihe cyose nubwo bakimuhamya ngingo arivuga ko igihe cyose umuntu akikurikiranwa n'ubutabera aba ari umwemera amategeko muvandi urupfu rurarya n'ukuri ko Imana upfu rurababaza urupfu rurababurura kumva ngo wabuze umuntu iyo arwaye agapfurwa ikirago kuko mwamwara murwaje muri hanagura ariko kumva wenda umuntu ngo bamufatiye mu cyaha runaka inzego zirimo ziramukurikira mukumva ngo yapfuye icyo gihe inzego ziranengwa ibyo bintu rero ababikora abashinzwe ibyo bintu baba bari gutukisha hasi ubuyobozi bundi bwo hejuru kuko ushobora gusanga urwego rushinzwe ibijyanye n'ubugenzacyaha nimba umuntu ari bwapfiriyemo ntago abanyarwanda tuzavuga ko aribo babikoze duhita tujya kureba wa wundi uyoboye tukabatibura niyo babikoze ugasanga biratukisha umuyobozi wacu ugasanga birahesha isura mbi leta yacu kandi bitakabaye byo nje nabagira inama njye nanibona ahantu henshi tubiganira nimba yirutse
nje ukuntu mbyumva mu bitekerezo bya nibyo rwose nimba baratwizeje ko ubutabera bw'u Rwanda mu mategeko y'u Rwanda hana ikintu kijyanye no kwica iryo tegeko ritarimo rya hakabaye hanirindwa impamvu zose zishobora gutuma umuntu wageze mu butabera apfa yakabaye arindwa akanarindirwa umutekano ahubwo kugira ngo kuko ari n'ushobora kwiyahura leta kuko uzi ko niyahuye nabwo abateje ikibazo umuntu ashobora kwiyahura agapfira mu nzego z'ubuyobozi akateza ikibazo abantu batise ntibanemere ko yiyahuye kandi wenda yiyahuye ariko none nkibaza umuntu nk'uwo wambaye amapingu uri gukurikiranwa ku cyaha gikomeye nk'icyo ngicyo cyo kujyana urubyiruko muri mu mitwe y'iterabwo buri mvyo cyagiye bagikomeye Ese ubwo ubundi iyo bamwishe amakuru bayabona bate ubundi bamwishe agapfurumva dosiye birangiye baba nahombye kandi wenda abana bakamukuyemo byinshi nibyo twe tutazi koko tukabasha kubimenya ubwo nimba ari cyo nsaba leta nta nubwo rwango na abayisilamu gusa n'abandi bantu batari abayisilamu buri abantu bakunda abantu babo abantu bakunda abantu babo abantu dukunda kurira abantu bacu nubwo yaba ari ikijura cyananiranye umubyeyi cyaramwibye cyaramurembeje iyo gipfuye umubyeyi ararira uko umuntu yabikirara kose umuryango urababara ubwo rero leta y'u Rwanda leta y'ubumwe igigerageza ndabizi bafite ubunararibonye inzego za polisi zifite ubunararibonye inzego z'umutekano zifite ubunararibonye bajye bareba ubundi buryo ibi bintu tuzongere kumva ngo hari umuntu wapfuye arashwe ngo atorotse ngo arashwe nje nahoze niyumvamo ko nkiri umwana muto urabizi za feelings abana biyumvamo numvaga wenda nzaba umusirikari numvaga nzaba umupolisi nubwo naho maje gukurira rero nje nenga umupolisi warashe umuntu akarasa mu cyico wakurikiranwaga nje mba numva nanamurasa akaboko wenda akabikimuga cy'akaboko ariko ahari biraruta keretse wenda nimba mu mategeko yandi nkaba ntaza amategeko ariko mba numva ari byo byaba byiza kurushaho naam urakoze cyane rero katugushimire kandi nitwongera kugukenera n'ubundi twizeye ko tuzakubona murakoze cyane nange ndahari kandi ndabashimira by'umwihariko nanasaba abayisilamu bazakurikira iki kiganiro muzatanga umusanzu wanyu ku mubavu kubera ko iyi mpano baba duhaye kugira ngo umuntu agaragaze ukuri ni ikintu gikomeye cyane muzamushimire mukora subscribe ku mubavu ndetse mujye mubasha kubona n'izindi nkuru zitandukanye nziza murakoze cyane turagushimiye cyane